Kizina ry'Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero no munsi wa kane w'isengesho ry'iminsi ne twatangiye. Uyu munsi rero tukaba tugiye gusenga dusabira abantu bishushanya. Abantu bishushanya no kuvuga abantu babeshya bakagaragaza isura itandukanye n'ibyo bari gutekereza mu mitima yabo. Abo bantu bariho rero kuri ubu ngubu kandi ni benshi, turabasabira kandi dusabira n'abarozi, abantu bafite umutima w'uburozi w'ubugome, ishyari, inzika, umujinya, mbese kutanyurwa. Ibyo byose nk'uko twagiye tubibona, abantu tugiye kubasabira cyane. Burya abantu bishushanya no kuroga bararoga, hica barica kandi akakwica gusekera. Aba bantu bishushanya tugiye kubasengera tunatekereza abo tuzi bameze gutyo, ugasanga nyine umuntu yigaragaza nka mwiza, afite amagambo aryoshye, we mbese yanakuvuga ibigwi ukavuga uti ni njye uriho, ariko mu by'ukuri umutima uri kuvuga ibindi binyuranye n'ibyo umunwa we uri kuvuga. Nyagasani Yezu rero yaratubwiye ngo tuzabamenyera ku mbuto bera. Uwo muntu wishushanya rero arashyira imbuto ze zikaba mbi rwose. Jyewe rero njya mbwira abantu tubana, dukorana, tugendana, yemwe n'aba bagenzi bagana mu ijuru, nababwiye ko shitani itajya ibasha kwihanganira kuba iruhande rwanjye. Iyo mpageze iraturumbuka ikiruka kandi igenda ivuze. Hari abantu rero njya mbwira nti naho waba ufite abadayimoni bakwaritsemo bagukoresha ibibi, umenye ko bagiye kuguturumbukamo kandi bazavuga banagukoza isoni. Yewe ntagomba nzinga iki kurimo ni igiki, ariko imbaraga Yezu yampaye ziturumbura iyo myuka mibi, zirayiturumbura pe, kuko sinjya mbasha kubana n'umuntu ufite imyuka mibi acumbikiye muri ubwo buryo. Mbese abura amahoro. Kandi nanjye iyo ndi kumwe n'umuntu ufite imyuka mibi ndabyumva, nkumva nanjye rwose uwo muntu arandemereye. Hari abantu tugendana cyangwa se dukorana, nkora mubaza ariko muvandi ikibazo ufite ni iki, kumbe n'ufite ikibazo ariko ati n'ukuri nta kibazo mfite, ariko wamureba ukabona hari ikibazo ukamubonamo ikibazo. Ubwo rero uwo nguwo aba afite ikintu acumbikiye muri we, rimwe na rimwe atakizi cyangwa se akizi agikomeyeho, ariko bikaba ari impamvu yo kugira ngo uwo muntu imbuto ze zikomeze kuba mbi, ndetse abe yaba n'umugome aho ari. Cyo ndabivugira rero ko hari abantu tugendana nabo usanga bameze gutyo bishushanya, ukamuha icyo wumva wamuha cyose ngo yishime, ariko ibyishimo bye bigakomeza kuba ikibazo. Abantu bishushanya rero bavandimwe, tubasabire kugira ngo Imana yo mu ijuru ibagirire ubuntu bavane muri uko kwishushanya, aribwo bita uburyarya, hypocrisie, les hypocrites. Rwose Imana ibakize ibavane muri ubwo buryarya, muri icyo kintu cyo kwishushanya. Tubasabire. Mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo, ibaruwa ya kabiri, hari abo yamubwiye nabo dutekereza dukwiriye gusabira bagiye muri ubwo buryo. Yamubwiye abakunda ibyishimo by'umubiri aho gukunda Imana, n'abiha isura y'ubusabanira Imana ariko mu by'ukuri bashaka bahakana ishingiro ryabwo. N'abo ngabo rero ubirinde. Aba bantu rero ngo bihe isura y'ubusabanira Imana, ntibabandi bishushanya, yakugera imbere rwose akakwereka ko ari umutagatifu rwose, ariko ibikorwa bye bikaba bihakana Imana.
ndetse akagira ibikorwa bya shitani ukaba wamunyerera kukagwa nkuko tubivuga mbese mukabona ari nk'intama kandi mu by'ukuri ari ikirura cyambaye uruhu rw'intama. Abo rero ni abantu babi cyane kuko umugeraho ukibwira ngo ni umuntu kandi ari inyamaswa mu by'ukuri. Abo ngabo rero Pawulo mutagatifu akabwira Timote ati abo ngabo rero ubirinde, urabirinde rwose, abo si abantu ukwiriye kubana nabo. Muvandimwe mwiza, rero hari abantu bameze gutyo ubana nabo kandi Imana ikabikubwira kubirinda. Tugiye rero gukora isengesho ryo kugira ngo abo bantu bameze gutyo batuve iruhande mu izina rya Yesu, batsindwe mu izina rya Yesu Kristo, bagende bajye kure yacu. Abakwiriye gukira bakire, bagaruka; abadakwiriye gukira bakomeze inzira, bomongane mu izina rya Yesu. Batuve iruhande be kuguma kudukerereza. Dore mu bubiko bwacu nta kintu kirimo kubera abo bantu. Dore aho dukorera biranga bikagenda nabi kubera abo bantu. Dore abo dukorana bararushaho kumererwa nabi kubera abo bantu. Mbese kubana n'abo bantu baba bameze nk'ikizira mu bitagatifu. Abo bantu rero bashobora kuba babizi cyangwa batabizi. Uko byaba bimeze kose rero tubasabire. Gusa hari abantu njyewe nzi ko baba bazi ko ari n'ababi, bakaroga bagenzi babo ariko bataretse no kurugaho bari, ndetse batarutse no kuruga umukoresha. Mbese ugasanga ari abarozi kandi bitwaje isura y'ubusabaniramana. Abantu nk'abo babaho. Nk'uko nabikubwiye ntangira isengesho, nta kese n'imwe nzi wenda navuga ngo aho ndi byarabaye, ariko nzi ko bibaho. Muvandimwe, bibaho rwose. Bibaho ugasanga abantu bari kurwana n'imyuka mibi, bateswa n'abo bakorana. Abo bantu rero biyambika umwambaro w'intama kandi ari ibirura. Imana ibadukize, ibashyire kure yacu, maze mu izina rya Yesu twibereho mu mahoro. Abantu bishushanya rero des hypocrites, Imana nibakize, nibavane muri ubwo bugome bwabo, kuko nibabi rwose. Reka tubasengere. Yesu Kristo azuka, dusabe neema gutunganira Imana. Mubyeyi w'Imana n'uwacu, ngwino usingize Imana mu kigo cyacu. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure duhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa.
Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka, igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'ikuzo. Yezu Kristo asubira mu ijuru, dusaba inema yo kwifuza kuzajya mu ijuru. Twaremewe kuzajya mu ijuru, niho twese tuzishima iteka. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure uduhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka,
igarireho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarireho ziri muri purgatori nk'iz'abanyabyaha b'isi yose. Iyibukiro rya gatatu mu mibukiro y'ikuzo. Roho Mutagatifu amanukira mu mitima y'intumwa, dusaba inema yo gukomera mu by'Imana. Mubyeyi w'Imana n'uwacu, ngwino usingize Imana mu kigwi cyacu. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka. Igarurireho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Iyibukiro rya kane mu mibukiro y'ikuzo. Bikira Mariya apfa akajyanwa mu ijuru, dusaba inema yo gupfa neza. Waratanze nka rubanda, maze ujyanwa mu ijuru, uhasanga umwana wawe ahira kwa kwimika. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muharana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nihubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Yesu wacu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka. Igarurire roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho ziri muri purugatori nk'iz'abanyabyaha b'isi yose. Iyibukiro rya gatanu mu mibukiro y'ikuzo. Bikira Mariya yimakazwa mu ijuru, dusaba inema yo kumwizera. Mubyeyi w'Imana n'uwacu, ngwino usingize Imana mu kigwi cyacu. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muharana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa.
Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Chez la grande.
ubwami bw'Imana. Iri sengesho rero ryo kwirukana shitani ryashyizweho na Papa Leo wa 13 rikaba ari ryo kwiyambaza Mikayire Mutagatifu Marayika Mukuru. Iri sengesho kandi rifite ahantu henshi ari ikimenyetso cy'umusaraba kuko rikoreshwa mu kwirukana shitani. Ubwo hari ikimenyetso cy'umusaraba niho nzajya mvuga nti izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ubwo ninjya mbivuga, wowe ahuri ujye umenya ko ugomba gukora ikimenyetso cy'umusaraba. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugaba wuje ikuzo ingabo zo mu ijuru, Marayika Mikayire Mutagatifu, tutabare mu ntambara turwana n'abatware n'abanyabubasha n'abagenga b'isi y'umwijima na roho z'ububi zo mu kirere. Ngwino uvune abantu Imana yaremye ibishushanyije, ikanabaca ku ngoyi ya shitani ibacunguje igitambo gihanitse. Kiliziya Ntagatifu iragusingiza kuko iragirukana yirinda. Wowe Nyagasani yashinze roho z'abarokowe, uzazisohoze mu ijuru. Dusabire rero Rurema, soko y'amahoro, aduhonyorere shitani ibirenge byacu kugira ngo ye gukomeza kugwatira abantu bunyago
no guteza kiliziya makuba. Dushikiriza usumba byose amasengesho yacu kugira ngo bidatinze aduhundagaze himuweze. Shumi kumunyururu ya nzoka ya kera ariyo sekibi shitani, yibohe uyijugunye kuzimu kugira ngo itazongera kuyobya amahanga. Mu izina rya Yesu Kristo nyagasani Imana yacu, dufashijwe n'umuvugizi wacu Maria Isugize Irinenge, umubyeyi w'Imana, na Mikayire mutagatifu, umutware w'ingabo z'abamarayika n'intumwa ntagatifu, Petero na Paulo n'abatagatifu bose, twiyemeje tudashidikanya kwirukana ibitero n'ubushukanyi bwose bwa Shetani. Tugiye rero kuvuga Zaburi ya 67, kandi aho bishoboka bayivuga bahagaze. Tanje rero nyivuga mpagaze mu mwanya wanjye bwite, ndetse no mu mwanya w'abagenzi bose bagana mu ijuru. Imana nitubabarire maze duhe umugisha, itwereke uruhanga rwayo rubengerana, kugira ngo ku isi bazamenye ko ari wowe ugenga, n'amahanga yose amenye ko ari wowe ukiza. Mana yacu, imiryango yose nigusingize, imiryango yose nigusingirize icyarimwe. Amoko yose niyishimire, niyishime aririmbe, kuko utegekana ubutabera ibihugu byose, ukagenga amahanga yose y'isi. Mana yacu, imiryango yose nigusingize, imiryango yose nigusingirize icyarimwe. Ubutaka bwacu bweze imbuto, nyagasani Imana yacu aduhunda atyo imigisha. Imana niduhe umugisha, kandi niyubahwe n'isi yose aho iva ikagera. Amina. Imana nitubabarire kandi duhe umugisha, itwereke uruhanga rwayo rubengerana, kugira ngo umunsi bazamenye inzira ze mu bihugu byose, bamenye ko akiza amahanga nasingize Imana, amahanga yose nayisingize. Imana nihaguruke maze abanzi bayo bakwire imishwaro, nk'uko umwotsi urembera nabo ntibarembere, nk'uko igishashara gishonga ku muriro, bityo abagome barimbuka imbere y'Imana. Dore umusaraba wa nyagasani ni muhunga ibitero by'abanzi. Yigaruriye amahanga, we ntare yo mu muryango wa Yuda mwene Dawudi. Nyagasani tugirire impuhwe nk'uko tukwiringiye. Tubirukanye muri twe icyo muri cyo cyose, mwaba roho mbi, mwaba imitwe y'amashitani hevi awe vikagera, mwaba ibitero biturutse mu kuzimo, mwaba ingabo udutsiko amashyaka yose y'ububi, mwizina no kububasha bw'umwami wacu Yesu Kristo. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, muhashwe muri kiliziya y'Imana no muri roho nyagasani yaremye azishushanyije akanazicunguza amaraso matagatifu ya ntama w'Imana. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Wowe nzoka yuje uburyarya, ntuzongere gutinyuka koshya ikiremwa muntu, utoteza kiliziya no kubuza amahoro abarokowe, ubatangatanga, ubabuza epfo na ruguru. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Usumba byose aragutegeka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ubwo bwirasi bwawe bugutera kugumya kwireshyesha nawe, ushaka ko abantu bose barokoka maze bakamenya ukuri. Imana Data iragutegeka. Ku
izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena. Imana Mwana iragutegeka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena. Imana Roho Mutagatifu iragutegeka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena. Kristo jambo w'Imana uhoraho wigize umuntu aragutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. We wicishije bugufi kugera ku rupfu ndetse rw'umusaraba kugira ngo arokore ubwoko bwacu bwari kuzacibwa kubera ishyari ryawe. We wubatse kiliziya ye ku rutare rutajegajega akanahamya ko ububasha bwo mu kuzimu ntacyo buzayishoboraho kuko azaba ari kumwe nayo iteka ryose kugeza igihe isi izashirira. Ikimenyetso cy'umusaraba gitagatifu kiragutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Nk'uko ububasha bw'amayobera y'ukwemera kwa Gikristo bugutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Umubyeyi w'Imana wuzuye ikuzo Isugi Maria aragutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. We wakumenesheje umutwe ukwicisha bugufi kwe agasamanwa ubuziranenge. Ukwemera kw'intumwa ntagatifu Petero na Paulo n'izindi ntumwa kuragutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amaraso y'abahowe Imana n'ubuvugizi bw'abatagatifu bose buragutegeka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. None rero nzoka ruvumwa namwe ngabo za shitani turabihanangirije mu izina ry'Imana nzima ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Imana nyakuri ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Imana ntagatifu ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Imana yakunze isi kugeza ubwo itanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo uzamwemera wese ye gucibwa ahubwo azagire ubuzima bw'iteka. Mureke gukomeza gushuka ibiremwa muntu mubisukaho ubumara bwo kuzabigira ibicibwa ubuziraherezo. Mwikomeza kwikoma kiliziya muyibuza ubwisanzure bwayo. Hunga shitani, wowe soko y'ububi bwose, wowe nyangabirama utifuza ko muntu yarokoka. Imukira Kristo, we wasanze atarangwaho na kimwe mu bikorwa byawe. Imukira Kiliziya Gatolika imwe rukumbi ntagatifu ikomoka ku ntumwa Kristo yacunguje igitambo cy'amaraso ye. Ukuboko kw'Imana ishobora byose ntigucubye ubwirasi bwose. Igihe cyose tuvuze izina rutinywa ritagatifu rya Yesu, uhinde imishyitsi kandi uhunge. Izina rikangaranya amashyaka yose yo mu muriro, naho abarindangoma n'abanyabubasha n'abadominasiyo bakaryubahiriza bicishije bugufi. Izina abakerubimu n'abaserafimu basingiza ubudahwema bavuga bati, Imana Nyagasani umutegetsi w'ingabo nasingizwe, nasingizwe, nasingizwe. Nyagasani tega amatwi amasengesho yanjye, amaganya yanjye akugereho. Nimuhorane Imana, urayihorane nawe. Dusabe. Mana y'ijuru, Mana y'isi, Mana y'abamarayika, Mana y'abarikanjeri, Mana y'abasokuruza, Mana y'abahanuzi, Mana y'intumwa, Mana y'abaguhowe, Mana y'abakwemera, Mana y'amasugi, Mana ufite ububasha bwo gutanga ubuzima nyuma y'urupfu, ukanatanga iruhuko nyuma y'umunaniro, kubera ko nta yindi Mana itari wowe. Akaba nta nishobora kubaho uko ari wowe wahanze byose, ibiboneka n'ibitaboneka. Mana y'ubwami butagira iherezo, turagusaba twicishije bugufi imbere y'uruhanga rwawe rubengerana ikuzo, ngo dukize ububisha bwose bwa roho mbi, uturinde imitego, ibinyoma, uburakari n'ubugome bwazo ndetse n'amashyari. Turagusaba Nyagasani udutabaze ububasha bwawe, unaturinde iteka. Tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Amina.
imitego yose ya shitani yiturinde nyagasani kugira ngo kiliziya yawe igukorere mu mahoro no mu bwisanzure turagusabye twumve kugira ngo ukandagira abanzi ba kiliziya yawe bose turagusabye twumve marayika Mikayire mutagatifu tutabare mu ntambara turwana turinde ubugome n'imitego ya shitani turagusabye twiyoroheje ngo nyagasani imana yidutsindire kandi ku bubasha bwe wowe mutware w'ingabo zo mu ijuru uruhe mu muriro shitani na roho mbi zose zijarajara ku isi zishaka koreka roho z'abantu amina mutima wa Yesu mutagatifu rwose utubabarire mutima wa Yesu mutagatifu rwose utubabarire mutima wa Yesu mutagatifu rwose utubabarire hano munsi na mwijoro ryawe nibihate bakome mu mashi soze rero isengesho ry'uyu munsi Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko nta wigeze kumva ko washubije inyuma waje guhungiyeho agutakambira ngo murengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarire ko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntiwirengagize ibyo nkubwira ubyumva byiteho amina Bikira Mariya utarasamanywe icyaha urajye dusabira twese abaguhungiyeho mwamikazi wa kibeho udusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena